Bigeze bibaza kuri ikibanza cyiza kiri mu miturire myiza, gifite view nziza, kiri mu mujyi uteye imbere kandi ku giciro cyiza? Uyu munsi niteguye kugufasha kubona igisubizo gikwiriye. Murakaza neza kuri Fortland, aha niho ubutaka buguhindurira ubuzima. Aha turi ni mu mujyi wa Muhanga, mu murenge wa Shyogwe, ahari site izwi nka Ruli iherereye mu mudugudu wa Kavumu. Aha ni hamwe mu hantu hihariye Muhanga ifite heza ho gutura kuko hateguwe neza, haratekanye kandi hari iterambere rigaragarira buri wese. Reba hano turi kukwereka, hari imiturire myiza, hubatswe ibipangu byiza, hari za kadasitere nziza, hubatse amakonoshi meza nk'uko namwe mubyibonera, hari na za etaje zimaze kuhazamurwa. Reka mbatembereze tunyure mu muhanda ugana i Kavumu, aho ikibanza giherereye. Uko ugenda ugera imbere urabona neza ko hatuwe neza, abantu bahatuye bafite icyerekezo, bafite imbere heza. Umwihariko w'aha hantu ni uko iyo uhageze uba witegeye umujyi wa Muhanga wose. Hari view nziza, umwuka mwiza na neighborhood nziza. Aha ni ahantu uhagarara ukavuga uti aha niho nshaka kubaka ejo hazaza hanjye. Noneho rero twageze ku kibanza nyirizina. Iki ni ikibanza kinini cyane kiri muri site ya Ruli ahitwa i Kavumu. Reba neza iki kibanza giteyemo imyumbati nicyo nababwiraga. Reka rero nyibatembereze murebe ubwiza ndetse n'ubunini bwacyo, ntimurambirwe, twagiye. Ubu butaka bwose mureba bufite ubuso bwa metero kare 868. Uwagura iki kibanza n'imyumbati arayitwarira. Uyu muturage ugurisha yatubwiye ati iyi myumbati ndayibongeza nka bonus. Mu by'ukuri ubu butaka burimo ibibanza bibiri binini cyane, kuko kimwe ukwacyo gifite metero kare 434. Aho ushobora guterekamo kadasitere nini ebyiri cyangwa ukubakamo etaje ebyiri, cyangwa ukakigura ukakibikamo amafaranga yawe ukazakibyazamo agatubutse mu minsi mike. Ubu ngiye kukubwira inkuru nziza kurushaho. Iki kibanza cyose kiri kuri miliyoni 15, kandi niba utiteguye kukigura cyose, turaguha igipande kimwe kuri miliyoni 8 gusa. Kandi mvuge ukuri, iyi mari ntibyungura. Aha ni ahantu hari iterambere riri gukataza kandi rigaragarira buri wese. Iki kibanza gifite access ebyiri, umuhanda wo hepfo n'umuhanda wo haruguru.